Tumuga bw'akaboko karavunitse. Ntabwo mbasha kugira ibintu nkora n'ikintu kije kireba abandi nje ntabwo bashaka kucima. No muri COVID irangiye umukuru w'umudugudu umukuru wese witwa Rukara yarambwiye ngo niwe perezida ngo ninge kubwira Kagame ngo ampereze ibyo kurya nabwo barabinyimye bitewe n'utubazo nyine tureture. Ngibyumweru bibiri birashize Musabye Yezu Sylvia utuye mu murenge wa Nyarugongo mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali arara hanze imbeho n'imibu imvura nayo imunyagira ngo ari byo kurya bye bya buri munsi. Uyu mukecuru w'abana batatu avuga ko mu busanzwe yarabwe yahoze atuye mu karere ka Kayonza nanga ariko nyuma y'amakuru yaje gutanga akamugiraho ingaruka ngo kuko aba yatanzeho bafashwe bagafungwa ngo kandi bafite imiryango ikomeye agatangira gutotezwa ku bubwo akaza mu mujyi wa Kigali asa nk'uhunze ngo ariko nabwo bikamukurikirana kugeza ngo ahacumbitse atajya haguheka. Ngo nyuma y'uko yari amaze muri iyi nzu gihe kingana n'ukwezi adafite ubwishyu ngo yaje gutungurwa n'uko ubuyobozi bw'aka kagari bwaje bukamusohora muri iyi nzu yakodeshaga ngo ndetse bakanabuza abaturanyi ko hagira umucumbikira. Ibi nibyo afata nk'urwango yangwa n'ubuyobozi ari nacyo ahera atabaza ko yakabaye akorerwa ubuvugizi. Muri iyi minsi bansohoye mu nzu nyir'inzu nayo mudeni ry'ukwezi kumwe ananirwa kwihangana aragenda abwira mukuru w'umudugudu amwohereza mu kagari aragenda mu kagari yandikisha ko muri mideni ry'amezi abiri ariko hari yaribagije ko twakoranye inyandiko nari ngeze mu ideni ry'ukwezi kumwe umwana ari hagaze ku kazi nanjye ni ugushakisha arabizi ko ndi ikimuga nta bindi bintu birebire nshoboye gukora arangije anga kunyihanganira nkera gutabara na sosiyali w'akagari nibo baje kunsohora mu nzu ntabwira se ibintu basi ni mu bijyane mu kagari arambwira ntago byashoboka ko banjyana n'inshake honje ntabwira se bamfashije nkashakisha ahantu n'abandi yenda mu minsi mike ya nanjye nkashakisha ngo twashakishaga tukamwishyura arangije arambwira ibyo ntago bimureba njya kuri ku murenge mbanana na sosiyali w'akagari sosiyali w'umurenge nawe nta kinigeze amfasha ambwiye ni ndebe gitifu muri COVID ntaho wamukura naramuhamagaye ntangiye kumubwira ibibazo arankupa none nkaba ndimo ndajya gucumbika ku mwana twagerayo bakagira ikibazo ko turubazanire iki cyorezo ubwo urumva biba ari ibibazo ni ukurara aho ejo ukuntu umuntu akongera akarara aha ngaha ni ibibazo birebire. Ubwo kwadishaga yitwa nde nyiramazu? Bamwita Ibambasi Aline. Ngo yarambwiye ngo nta hamwe namureka umukuru w'umudugudu bakorana byinshi arambwira ngo we ngo akantu k'amafuti imbere yanjye wajya kundegaheshe ngo rero nta kuntu nari nabigenza nabuze rero icyiza reka nshake ahantu bagumye kumfasha ntabwo nagumye kurara hanze kungize Imana mbonye nomero zanyu ndabahamagara kugira ngo mumfashe mu nkuru y'ubuvugizi yenda mbone niba bamfasha cyangwa nabona n'abandi bashobora kumfasha nkabasha kubona icumbi muri iyi minsi bo nancumbitse. Mu busanzwe uvuka he? Mu karere ka Kayonza. Ariko nababwiye impamvu ntago sosiyali warabizi cyane bituma ntajya wenda ntago nabashije kuganira nawe ibyo twabiganira atari kuri fone batari kuri kamera. None icyifuzo cyawe kugeza kuri uyu munsi wa none ni ikihe? Uravuga uti hari icyatumye nza hano muri umujyi wa Kigali. Icyifuzo cyawe ni iki? Wumva wakorerwa iki? Icyifuzo cyanjye ni uko nabona ubufasha nk'abandi nkaba nabona urabona ko ndi ikimuga ntabwo nshobora gukora imirimo yose nkuru utuntu duciriritse. Mfite ubumuga bw'akaboko karavunitse ntabwo mbasha kugira ibintu nkora n'ikintu kije kireba abandi nje ntabwo bashaka kucima. No muri COVID irangiye umukuru w'umudugudu umukuru wese witwa Rukara yarambwiye ngo niwe perezida ngo ninge kubwira Kagame ngo ampereze ibyo kurya nabwo barabinyimye bitewe n'utubazo nyine tureture. Ufitanye ibibazo bihe n'abo bayobozi b'inzego z'ibanze? Urebye ni hafi yose umukuru w'umudugudu yarambwiraga ngo ndi umurwayi wo mu mutwe kandi nta kibazo mfite mpamagaye nomero bari batanze baze kudufasha ibyo baduha ibyo kurya w'umudugudu nari muri wa kabiri nimukiye mu wundi nabaga mu hepfo ari umurindi aravuga ngo ndi umurwayi wo mu mutwe. None nkibaza umurwayi w'umutwe ntibamujyana no kuri Karayesi ko ari hafi babone ko hari ikibazo mfite ariko nawe afite impamvu yabivugaga nimukiye nangaha bashatse kunkurikirana umugore yashatse kunyirukana nkigera muri iyi nzu arangije abona mwishyura nyuma ubwa kane maze kumwishyura inshuro ya gatatu araje ansaba imbabazi ariko nkeka ko ariyo mpamvu nagumya kunkurikirana ko yarambwiye ngo ushinzwe umutekano ku murenge namubwiye ngo anyirukane. Ushinzwe umutekano ku murenge impamvu
babatagushaka muri uyu murenge ntago cyishye nyuma yabyo cyishye nyuma yabyo nshobora kuba nkikeka ibyo nakubwiye ntashobora kubita nkubwira kuri kamera none uko n'ubusanzwe ikibazo cyawe cyamaze kujya hanze kubivuga bigutwaye iki eh hari impamvu kubivuga ntiyubugere kuri kamera shawirinzi bukomeye urasaba iki nyakubahwa perezida wa Repubulika ndetse n'ubuyobozi bw'akarere ka Kicukiro ikintu mfasha nuko nabonaho mpenge ku musana cyo kingoye cyane buryo niyo wabura rufite hurara byafasha umuntu kuko baranzengereza cyane ntaza kwambira akaza niba ari ukwezi kumwe ndangije cyangwa se ashaka ku munsi niba kwashize buce mwishura cyangwa mwishura uwo munsi namwishuriye baranjuru byakama pirave y'iminsi 5 kandi pirave y'iminsi 5 nta niho yanabaye baranzengereza no kunjoga bambira ibintu byinshi ikintu sa nuko nabonaho mpenge ku musaya harika kuraraguzwa gutya igihe ntarabona ubwishyu ugasanga baranzengereza aransohora bamfata nk'umuntu w'ikigo gikitagira ubwenge. Umaze igihe kingana cyane hanze haryewe? Uyu ejo ku wa kabiri nzanujuje ibyumweru bibiri. Aba baturanyi bawe se kuki badashobora kuba bagucumbikira cyangwa bakubikiriye imyenda n'ibi bikoresho? Ngo nyirinzu yaramuhamagara amubwira ngo nancumbikira naramuhapiriyave nkibazo namaje umuntu niba umwishyura amafaranga yawe ko atagutegeka mu nzu niki gituma ashobora kukubwira ngo nyirukane. Kurarambwa ati nuko yambwiye rero yiranje ibintu tubirekera ha dufata inzira turagenda ubwo ntakwe naragerageje mu buzima bwose ngo nshakishe tubone ko twabona irindi cumbi biranga kurero niko gutekereza nyine umuntu ampereza nomero zanyu ko mbabwire muze mu nkorera ubuvugizi rwose ndarushye pe nifuje no kuba nashaka abandi bayobozi nkanani guko nabageraho ni ibintu birebire cyane ko ndababaye cyane na kandi hanze n'abana bari hanze ntabwo ari njye njyenyine nubwo mpagaza ahanga tabana wangahe tabana tatatu muri ku ishuri umwe turi kumwe ndi wagatatu undi nayo haraho arimo gushakisha nkino buzima byaranze na barashakisha ariko yari yambwiye umuntu urimo kumwigisha imyuga eh wari umujyanye ku makazi yahise kumwigisha imyuga usibye bivugwa n'uyu mukecuru w'abana batatu uvuga ko arimo kurara hanze nyagirwa ndetse izuba rikamusanga aribwo buzima bwe bumushaririye binashimangirwa n'abaturanyi be ngo ku buyobozi bw'akagari bwabasabye ko butagomba kumubikira ibintu cyangwa se kubacumbikira ngo ku mpamvu nabo ubwabo batamenye nubwo bashimangira ko aho u Rwanda rugeze kuri uyu munsi wa none ngo ibi bidakwiye uyu mubyeyi no yari umuturanyi wacu nyine yajyaga abona amafaranga yo kwishyura bimugoye cyane ubwo nyirinzu nyine kubera kwihangana gukeya ahita ashaka ubuyobozi baza kumusohoramo mu nzu ibintu bye babishyira hanze twebwe nubwo avuga ngo ntabwo twigeze tumubikira ibintu kuko abayobozi baje kubisohora nibo bavuze ati ntimubigire mubibike ubwo rero na nyirinzu avuga yuko tutagomba kubibika rero kuba tutarabyanuye nta bugome bundi nta n'umutima mubi twigeze tubigerera nk'uko byagenze ni ukuvuga ngo nitegeko mwahawe n'ubuyobozi ndetse na nyirinzu yego n'abayobozi babivuze yuko tutagomba kubyanura na nyirinzu avuga yuko tutagomba kubyanura nyine ngo ntitumucumbikire ibi birakwiye kuba umuturage w'u Rwanda ashobora kumara ibyumweru bibiri hanze yaratawe hanze n'ubuyobozi ndetse bakabuza abaturanyi kuba bamucumbikira ibyo birakwiye oya muri iki kinyejana tugezemo rwose ntabwo bikwiriye tuvugana n'umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Kicukiro madamu Mutesi Solange yavuze ko kino kibazo ngo batari bakizi ngo kubera yuko uyu muturage atari yarigeze agaragariza ubuyobozi ikibazo afite ariko ngo kuri ubu ubuyobozi bw'umurenge ari cyo bugiye kumufasha ndahira ngira ngo wenda ntabwo yasohowe n'akagari kuko yahawe preavis na nyirinzu kuko ari nawe nyine nyiri umutungo nyuma yo kumara iminsi atamwishyura barumvikana bahana integuza igira ngo icyo uriya muturage atakoze ni ukugana ubuyobozi ngo abumenyeshe imbogamizi yagize anabubwiriye icyatumye atabasha kwishyura integuza atabasha kwishyura ubukode nk'uko yari yarabisezeranye ajya gukodesha inzu icyakoze ubu yamaze kumvikana n'umurenge ko agiye kubegera akababwira imbogamizi yagize akababwira ibibazo yahuye nabyo kuko wenda uretse kuba twasubiye muri guma mu rugo tumazemo icyumweru ariko ikigaragara ni uko integuza yayihawe imbere ya guma mu rugo igikurikiyeho rero ni uko agiye kugaragaza imbogamizi yagize hanyuma ubuyobozi bukamufasha gushaka igisubizo cy'ibibazo arimo numva inama twatanga n'ubundi no ku bandi baturage baba bagize ibibazo igihe hari amasezerano yagiranye na mugenzi we ku mpamvu zitandukanye akaba atabasha kuyubahiriza yajya twegera nk'inzego z'ibanze tugafatanya kugira ngo tumufashe gusohoka mu kibazo aba yagize
Urubu ngo barabari hehe mu gihe bikiri muri zo. Kihutirwa ubu nuko yahanye gahunda n'umurenge ubu rero igikurikiraho nyuma yo kureba uko ikibazo giteye imbogamizi afite n'ibibazo afite baramufasha gushaka igisubizo. Hakwibazwa nimba ko ku buyobozi bw'umurenge butarigeze bumenya iki kibazo mu gihe uyu muturage yasohowe mu nzu yakodeshaga icyumba na saro 2025 akaza gutabwa hanze n'ubuyobozi ndetse n'inzego z'umutekano nimba byaba bitarakorewe raporo bigakuyobera. Ikibazo cy'abaturage badafite aho baba ndetse n'ubuyobozi bugakomeza kubirenza utwatsi ntago kivuzwa gusa hakibazwa igihe rubanda rugufi ruzahabwa uburenganzira bwo kugira aho buba bikakubera ikibazo cy'ingutu. Ubwo twakoraga iyi nkuru twaje kumenya ko uyu muturage ubuyobozi bw'akagari bwamusabye gushaka inzu akodesha y'10,000 ngo nabwo bakamwishyurira igihe kingana n'ukwezi kumwe. BTM TV mu murenge wa Nyarugunga mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valence Papi.